Akamaro kubutunga bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene gose nivugururiye rigeze mu mutima nigida dari byibasi umuntu ubwo imibereho igahinduka misha ashinga umushinga wo kunezeza abandi. Bavandimwe, tubahaye ikaze muri ibi biganiro mugezwaho n'abagorozi, ibiganiro bigambiriye gusobanurira abantu inyigisho z'ijambo ry'Imana zo gufasha imitima, gufasha imibiri, gufasha imiryango, kutwereka no gusobanurira abantu ukuri kw'igihe tugezemo. Ni muri urwo rwego uyu munsi twabateguriye ikiganiro. Ariko mbere yo kubabwira insanganyamatsiko, uwo mwumva kandi mureba nitwa Kayihura Rabani, turi kumwe na bagenzi banjye. Nabo reka bibwire abakurikiye iki kiganiro kugira ngo tuze kukibanamo, ariko bamaze gutanga imyirondoro yabo. Reka mbere ibumoso bwanjye barakurikirana kugeza kuri uriya uheruka. Turabashuhuje mu izina rya Yesu. Ku mazina nitwa Sebutege Michael. Murakoze, nitwa Hakizimana Benwa, ndi umugorozi. Murakoze, nanjye nitwa Ndimubandi Benjamin, ndi umugorozi kandi mbwiriza ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi. Barakoze cyane. Rero nk'uko musanzwe mumaze kubimenyera, ibi biganiro binyuzwa ku mbuga nkoranyambaga cyane nko kuri YouTube, kuri channel y'ivugurura n'ubugorozi. Ibi biganiro mwabibona kuri website wa eshatu Reformation Voice akadomo org n'ahandi hatandukanye. Ibiganiro bisana imitima bikasobanurira abantu mu buryo bwagutse. Uyu munsi rero twabateguriye insanganyamatsiko ivuga ku kwirangira ry'imbabazi z'Imana. Irangira ry'imbabazi z'Imana. Mbere y'uko dutangira ikiganiro nyirizina, reka nsabe Mwene Data Sebutege adushyire imbere y'Imana maze dutangire. Ngaho dusenge. Data wa twese uri mu ijuru ryera, tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe byabanye natwe. Tugushimiye uyu mwanya mwiza tugiye kugira ikiganiro cy'ijambo ryawe. Udufashe kandi ufashe n'abo turi kumwe muri uyu mwanya, kugira ngo umigisha wasezeraniye abagukunda twese tugerereho icyarimwe. Ufashe abantu bawe ubwo tugiye kuganira ibyerekeranye n'irangira ry'imbabazi. Uturinde rigeze kutuvaho, ahubwo duhe kuzibamo no gukizwa nazo mu izina rya Yesu. Amen. Reka dukomeze tubahe ikaze muri iki kiganiro kitubwira irangira ry'imbabazi z'Imana. Mu by'ukuri iryo jambo birarangiye, ijambo kurangira kw'imbabazi z'Imana byibazwaho n'abantu benshi kandi mu buryo butandukanye. Bamwe batekereza yuko imbabazi z'Imana ari nyinshi cyane ku buryo umuntu yakwikorera ibyo ashaka, akikorera ibyo abonye byose, imbabazi z'Imana zigakomeza zikamubaho. Hari abandi nabo batazibona bitewe n'ibyago n'amakuba n'ingorane bahura nazo, bagatekereza ko ari Imana ibibasiye, ko ari Imana yaziboherereje, bakabitumbira n'imigisha ibakikije ntibayibone. Ni muri urwo rwego hatekerejwe kuganira kuri iyi nsanganyamatsiko, kugira ngo aba batumirwa ababwirizabutumwa b'abagorozi badusobanurire bakoresheje ijambo ry'Imana, mbese imbabazi z'Imana zingana iki, ese koko zashira, niba zizashira se zizashira zite, zizashira ryari, bigenze bite, abantu bazabibwirwa n'iki. Ni muri urwo rwego tugira ngo badufashe noneho basobanurire abadukurikiye n'abatwumva kugira ngo basobanukirwe n'icyo kintu kandi gikomeye mu buzima bwa mwene muntu. Rero
tudatinze nagira ngo mbaze aba bagenzi bacu ababwiriza butumwa duhereye kuri Septege uri ibumoso bwanjye imbabazi z'Imana ubundi niki iyo havuzwe imbabazi z'Imana ku muntu dukurikiye ku muntu usoma Bibiliya cyangwa utayisoma imbabazi z'Imana niki urakoze cyane Imana iyo tuvuze imbabazi zayo ubundi Imana n'urukundo yego kaba noneho mbere yuko igirizo mbabazi harabanza hakaza urukundo rwayo urwo rukundo rwayo rugaragarira mu byigirira abantu mu byikorera abantu mu byo yaremye yatuzengurukije urukundo rwinshi noneho imbabazi zayo zikagaragarira mu byo idukorera cyane cyane umuntu amaze gucumura izo mbabazi zayo ntabwo mbese urukundo rwinshi gira nirwo rwasembuye imbabazi umuntu acumuye rwambe rwa Yohana ibice 2:8 Imana n'urukundo igihe yaganiraga izo urwo rukundo rwayo rubyara imbabazi imbabazi zikabyara ubugira neza kwihangana n'ibindi byinshi cyane rero mu izina yabwiye Mose aganira nayo reka duhere wenda twe kujya no muri byinshi turebe n'izina ubwayo yiyise ubwo yivugaga mu gitabo cyo kuva igice cya 34:6 ati Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati Uwiteka Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi ngizo imbabazi z'Imana za ikahabanza urukundo imbabazi zikazanwa nuko abantu bacumuye gucumura ukayisembura ntabwo Imana irakara ahubwo igira imbabazi imbere yo kurakara nizo zagaragari nizo igaragaza bwa mbere rero ntabwo twamenye imbabazi z'Imana tutabanje kumenya urukundo rwayo kandi rugaragarira mu byo yakoze yego urakoze cyane ati Imana ni urukundo na mbere yuko tuganira ku mico yayo ati Imana ni urukundo ubundi reka yenda mbaze ndi mu bandi urwo rukundo rugaragazwa n'iki rugaragarira mu biki kuko ubusangwe tuzi ko mu mico y'abantu umuntu kugira ngo agukunde narukunda kugabira gukunda akakubwira ati ndagukunda akabikubwira mu magambo urwo rukundo rw'Imana rwo rugaragazwa n'iki rugaragarira mu biki murakoze cyane mu by'ukuri urukundo rw'Imana nk'uko mugenzi wacu abivuze nta nubwo ari urwaye ahubwo yo nirwo ndatekereza ariko yadusomeye Imana ni urukundo kandi ntabwo ari urukundo ruba mu magambo ahubwo ifite ibikorwa bigaragaza kwidukunda ndavuga bibiri nubwo ari byinshi urukundo rwayo bwa mbere rwagaragariye mu irema rwagaragariye mu irema ubwa kabiri rwagaragariye mu kuducungura ubwo Imana yaremaga umuntu yamutandukanije n'ibindi byaremwe ubwa mbere yamuremye ku ishusho yayo urwo ni urukundo nta muntu ntabwo wenda tuza bakora ibintu byose ariko si benshi bajya bakora ibintu ngo bise nabo ariko Imana iyo yaremye umuntu kandi murema ku ishusho yayo byanditswe mu itangiriro icya kabiri yamuremye ku munsi wo guheruka wo kurema kandi mubwira umutware w'ibyamubanjirije kurema ibyo nabyo bigaragaza urukundo rwayo mbese yamuhaye ubutware bwo gutegeka ibyo yaremye byose umuntu rero acumuye Imana nanone ikomeza kugaragaza rwa rukundo kuko rudakama ni rwinshi ibyo icyo yakoze bwa mbere umuntu amaze gucumura cyanditswe mu itangiriro mu gice cya 3:21 Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika aha mu by'ukuri urukundo rwakomeje kugaragara saho gusa byaratambutse bigeza no ku ntambwe itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo noneho amucungure ubwo tugeze kuri ya ngingo ya kabiri igaragaza urwo rukundo mu gucungurwa mu irema twahabonye no mu gucungurwa muri kino gitabo cya Yohana mu gice cya 3:16 hari ijambo rivuga ngo
kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mu by'ukuri nta muntu wari wagaraga abantu barakundana ku isi hari wabagira urukundo ariko nta wakunda ngo atange umwana we nubwo yagerageza yamugutiza we nomba gufasha uturimo ariko nta wamuguha ngo apfe urwo rukundo nta ruhaba. Niyo mpamvu muri iyi nyandiko dushobora kuyisoma ni mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero umuzingo wa kabiri nsome nihuta page 393 ngo compare à l'amour infini de Dieu tout l'amour paternel que les hommes se sont manifestés de génération en génération, toutes les marques de tendresse qui ont fait vibrer leur âme ne forment qu'un tout petit ruisseau devant un océan sans limite. Haravuze ngo ugereranije urukundo rutagira kagero rw'Imana ukarugereranya n'urukundo rw'ababyeyi b'abantu bagiye bagaragaza mu binyejana bitandukanye n'impuhwe bagiye bagaragaza zagiye zikabakama imitima yabo bya izo mpuhwe z'abantu nubwo wazihuriza hamwe zagereranywa n'agasoko gato zahwana n'agasoko gato uzigereranije n'inyanja itagira urubibi y'urukundo rw'Imana. Mbese urukundo rw'Imana urw'abantu rugereranijwe n'agasoko, urw'Imana rugereranijwe n'inyanja. Kandi ubwo kagasoko ni urukundo rw'abantu bose bo ku isi n'impuhwe ubiteranije rwose niho biba kagasoko byaba agasoko ariko urw'Imana rwo rwahinduka inyanja ngari n'inyanja ngari ntiwagira uko urugereranya kandi koko ruragaragara kuko buri muntu wese arwibonaho rukadukwira. Urakoze cyane. Urwo rukundo yenda turaza kurugarukaho mu mwanya ariko nkurikije ibisobanuro bivuye mu ijambo ry'Imana birerekana ko mu mico y'Imana Imana ni urukundo, imico yayo impuhwe, imbabazi, ubugira neza, kwihangana bisa n'ibintu byegeranye bisobekeranye. Ariko mu buryo bwo gusesengura kugira ngo n'abadukurikiye babyumve neza, nagira ngo mbaze muvandimwe Hakizimana Benoit wadusobanurira imbabazi z'Imana n'ubugira neza bwayo bigaragara bite, bimeze bite, umuntu udukurikiye yabibona ate kugira ngo abisobanukirwe. Murakoze. Ubundi ijambo imbabazi ziboneka habiri, ni igihe umuntu akosheje, ni igihe umuntu amerewe nabi. Nta muntu wababarira umuntu hasi. Ntabwo wabona umuntu akugiriye neza ngo umubabarire kuko nta kosa aba yakoze. Ariko iyo dusomye Bibiliya nk'uko bagenzi banjye bamaze kubivuga, igihe umuntu yari amaze gucumura niho imbabazi z'Imana zamugaragariye. Ni ukuvuga ngo kuva gucumura k'umuntu kuzageza tugeze mu ijuru turi mu gika cy'imbabazi, ariko nk'uko turi kuganira hari igihe zizarangira. Mu Efeso igice cya kabiri umurongo wa kane hari ijambo rikomeye cyane ridufasha kumva imbabazi z'Imana. Haranditse ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Imana ni umutunzi w'imbabazi. Wowe utunze amafaranga, njyewe nshobora kuba ntunze ibintunga, nkatunga umurima, nkatunga ikibanza, ariko Imana yo ni bosi, ni umukire witungiye imbabazi. Ibabarira abazishaka n'abatazishaka. Nuko izo mbabazi rero yatugiriye ubwo yatangaye Yesu tutaramusaba, ni imbabazi zikomeye. Noneho ahandi hadufasha kubyumva ni mu gitabo cy'Abaroma kabiri umurongo wa kane, hatwereka ko ubutunzi bwo kugira neza kwayo n'ubw'imbabazi zayo n'ubwo kwihangana kwayo ngo ntuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko kukurehereza kwihana. Nubwo umuntu abisuzugura ngo usuzugura ubwo butunzi, ubwo Imana igirira imbabazi n'abantu abadasenga, abasenga Imana ibafitiye imbabazi. Mbese nta muntu n'umwe Imana yifuriza kurimbuka, izo ni imbabazi. Witegereje nanone muri Mika 7 umurongo wa 18, Imana ifite imbabazi zisagutse ikirere ku buryo zishobora kwakira umuntu wese uyigannye. Iyo usomye Bibiliya wenda ndatanga urugero, abantu basoma mu gitabo cya Yesaya haravuga ngo muze tujye inama ngo naho ibyaha byanyu bitukura tukutuku.
ubwo hari urugero rukomeye rw'ibyaha wakumva niyo umuntu abikoze hano ku isi wumva umuntu wese avuga ngo mva ngo igihano cy'urupfu ngo kiravaho da uriya wakwiye gupfa ariko ubona we Imana iragurinda akaramuka ubwo uwo twe tutababarira Imana yimugirira imbabazi Mika 7:18 haranditse ngo ni iyihe Imana ihwanye nawe ibabarira gukiranirwa ikirengagiza igicumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo ntihora n'uburakari bwayo iteka kuko yishimira kugira imbabazi ubwo Imana yo iyikubabariye ibibyishimiye ntanze n'urugero muri Bibiliya ni wa mwana w'ikirara wagiye yaravuze ngo kwa data bararya bagasigaza ibyo barya bigasaguka ni imbabazi kuko ntabwo zikama nkuko tumaze kubyumva imbabazi z'Imana turazumvishe turazisobanukiwe ngo yishimira kuzitanga ku bantu hanige utanga imbabazi wahendahenda utinyabuna wa mubabarira baba babiri batatu ukazitanga ariko zivuye kuri Imana yo ngo yishimira kubabarira rero umuvandimwe Benwa arakoze atubwiye kandi atweretse yuko mu butunzi Imana ifite itunze imbabazi ariko mu Baroma twumvise ko itunze no kwihangana none se utege kwihangana kw'Imana ko kungana iki kumeze gute wasobanurira abadukurikiye uko kwihangana kw'Imana kwihangana kw'Imana ni kwinshi ni kwinshi cyane kandi reka mbese ntihutiye no kusobanura kwihangana gusa ahubwo reka tuzirikane iki kwihangana kubaho hari ibyakozwe bitari byiza nta wihanganira ntabwo wakwihanganira umuntu uri kukugirira neza ngo wikwinginge ngo nyabuna ngo reka ngo nyihanganire ngo nguhe amafaranga ntabwo bishoboka ahubwo Imana kwihangana kwayo ni igihe yihanganira abakora ibinyuranije n'amategeko yayo nabo ubwabo bakiyonona bakonona n'ibya bagenzi babo maze abantu muri ibyo bibi bingana bityo Imana ikagira kwihangana kwa kwihangana kwayo kukazana cyakindi bene data bamaze kutubwira kugakomeza ikakomeza ikabacuncumuraho kwa rukundo rwo kubagirira neza tumaze kumva igakomeza ikabagiriraho imbabazi bakigirira nabi kandi igakomeza ikabagirira neza mu gitabo cy'Abaroma igice cya 15 ku murongo wa 5 hadusobanura ngo mu by'Imana itunze kuko batubwiye ngo ni umutunzi w'imbabazi ho haranditse ngo ni nyiri kwihangana ni ukuvuga ngo kwihangana ubishatse ndetse mu ngundire mvuga ijambo rimwe na Satani yigeze adabagira mu kwihangana kw'Imana igihe yari amaze kwigaragambya mu ijuru Imana yongereye igihe cyo kumutegereza maze arangije ngo aravuga ngo ubwo Imana ikomeje kunyihanganira bingana bityo ngo bigaragaza ko yatsinzwe ngo ahogoreka nkaza urugamba kwihangana kw'Imana hari igihe abantu bajya babyitiranya n'intege nke zayo uko kwihangana kw'Imana ikutugaragariza ni nako ikidufitiye natwe dusomye mu rwa 2 rwa Petero ibice 3 ku murongo wa 9 haranditse ngo umwami Imana nditinze isezerano ryayo kuko bamwe batekereza kwiritinza ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka kwihangana kw'Imana yihanganira abanyabyaha bagakora ibibi tukandagara tukiyandagaza iyo igakomeza ikihangana hari amagambo nasomye mutumwa watonejwe umuzingo wa 2 ngo yari ihanganye isiga n'abamarayika ngo nabo basigara batangaye kwihangana kw'Imana ko bibaye byinshi cyane birakabije buriya niyo ubana n'umuntu no mu buzima busanzwe ubana n'umuntu ukunda kwihangana cyane hari igihe uri umunyaburakari bwa vuba cyane uvuga utari kwiyo nawe arakabije imbabazi Imana kugira ngo yerekane ko ishobora byose yakoze ikinaniye abantu kwihangana ikora ikinanira n'abamarayika hari gaba abamarayika nabo bagira bati hoshi birakabije Imana kwihangana kwayo niko gutumye igeza none kugira ngo ikomeze yitwe ishobora byose murakoze abadukurikiye mu by'ukuri ka dukomeze dusangire iki kiganiro kituzamura kirushaho kutwereka Imana n'imico yayo kandi mu gutera intambwe mu kiganiro reka ngaruke kuri ndi mu bandi imbabazi z'Imana tumaze kuzibona tumaze kuzerekwa umuntu yakwibaza ati none nk'abantu tuzakira dute cyane ko Berwa yigeze kuvuga ati izigirira abazishaka n'abatazishaka none abantu
muri rusange izo mbabazi z'Imana bazifata bate bazakira bate murakoze cyane abantu bazakira mu buryo bwinshi ariko ndavuga kuri butatu ubwa mbere nabazakira cyangwa se nababona ikomeje kuzigira bagatekereza ko ari nyinshi ku buryo niyo bakora ibyo bishakiye nta kimana izabatwara tano gusaba imbabazi hari n'ukuntu umuntu ashobora gutanga urugero ku mwana iyo umwana akoze ibibi umubyeyi ntamuhane akongera akabikora ntamuhane hari n'igihe akubwira ati ngewe iyo mbikoze nta n'icyo papa atwara uburo n'abantu nabo nuko bafashe imana ndetse ibi bikaba byanahamwa neza n'umurongo uri mu mubwiriza mu gice cya munane ndatekereza ni umurongo wa 11 reka tuhasome n'umubwiriza igice ni cya munane umurongo no wa 11 hari amagambo ahari avuga ngo kuko iteka ry'umurimo mubi rituzura vuba nicyo gituma imitima y'abantu ishishikarira gukora ibibi ntabwo Imana ijya yuzuza iteka ry'ibikorwa bibi bwangu ahubwo kwa kwihangana na rwa rukundo igira ngo bijya bituma abantu bashishikarira gukora ibibi umuntu agasambana ntapfe umuntu akica abandi wakarokoka rimwe na rimwe ndetse bikunda kubaho Imana ikamuhisha uwibye bamwirukankaho Imana ikamuhisha ahantu bakamubura kandi ari hafi noneho kwa kundi arokotse aho atamenye ko ari imbabazi z'Imana ahubwo agatekereza kubwa Imana imuhaye kandi kanya ko kuzongera kwibaka ejo abo ni umugabane umwe ndetse hari n'imyigishirize hari n'imitekerereze y'abantu bavuga bati rwose Imana ifite imbabazi nyinshi ntabwo yazarimbura abantu binanditswe ko no mugihe cyane wari ko byari bimeze ko ari abantu bavugaga bati Imana ntabwo yari imbura abantu no kuvuga ngo imvura izagwa ni no ugendereye gukangisha abantu ariko Imana ntiyaturimbuza amazi no muri iki gihe iyo myumvire iriho icyo ni gika cya mbere umugabane wa kabiri n'abantu kubwa ibyago biri mwisi ni ngorane Satani yateje mwisi wenda ni uburwayi ni ubukene ni ibigeragezo biturutse mu muryango imyanire y'abantu n'abandi we yabona ibyago bimuriho ntagira na kimwe cyiza abona Satani akamwica amaso n'umugabane munini cyane Satani akamwica amaso agatumbira ibyago n'ibibazo yagize imbabazi z'Imana ntazibone uwo n'undi mugabane ndetse hari n'abandi byagiye bibaho muri Bibiliya nko mu gitabo cya Yobu hasomye yavuze ko hari abantu batajya bamenya iby'Imana ibamariye haranditse ngo bakabwira Imana kandi bati ntabwo ari we wivugagaho ahubwo yavugaga ku bantu batajya bahumuka ngo babone ibyiza Imana yabakoreye kuko tudashaka kumenya inzira zawe bati ishobora byose niki kugira ngo tuyikorere kandi nituyisenga bizatumarira iki abo bantu nabo barahari bateye batyo ura mugabane wa kabiri twari tugezeho w'abantu babona ibyago Satani akabatumbiriza ibyo ntibamenye ko hari n'ikiza Imana ibakorera na uwo mugabane urahari umugabane wa gatatu nabazemera nk'uko ziri bakamenya ko icyo zigendere yatari ugutuma bakomeza gukora ibibi ahubwo ko ikigenderewe Imana ibihanganira ikazibagirira kugira ngo bihane twabisoma nko muri kino gitabo cya mu gitabo cya Timoteyo urwa mbere ni muri kiriya gice cya mbere urwa mbere rwa Timoteyo turasoma mu gice cya mbere Pawulo yarazakiriye muzi uko yakoze ibyaha byinshi ariko nyuma Imana irazimugirira mu rwa 12 ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije yuko yatekereje ko nduwo kwizerwa akangabira umurimo we nubwo nabanje kuba umutukanye nurenganya n'umunyarugomo ariko narabibabariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera kandi ubuntu bw'umwami wacu bwarushijeho kunsagirizwa bufatanije no kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu ubwo noneho Pawulo we yamenye imbabazi z'Imana ntiyakomeza kuzikorera mu ibyaha ahubwo arazakira arababarirwa yemera no guhinduka ngo ye kujya akomeza kuzikama murakoze narakoze cyane ndi mu bandi ngira ngo kubadukurikiye mubonye amasomo yuko mu byukuri nubwo ibyago n'ingorane byabi kugezeho uzirinde kugira ngo abari byutumbira ngo uvuge ngo ubwo nabuze akazi ubwo nabuze ibinibi ubwo nagize ibyago gusenga ndabiretse ahubwo imbabazi z'Imana ziba zikuriho ni nazo zituma uda
udashiraho reka twimukire kuri Benoît tumubaze ese zambabaze z'Imana twabonye tumaze no gusobanurirwa nibiki nibiki bijya bizikamya izo mbabazi z'Imana za kibyeyi nyinshi izo mbabazi kugeza ubwo kuko insanganyamatsiko iratubwira ngo irangira ry'imbabazi z'Imana nubwo yenda tutarabigeraho ariko ubwo birumvikana ko zizageraho zikarangira none ni ibiki bituma zirangira murakoze muri Hosea gice cya kane murongo wa gatandatu ibituma zirangira ni ibyaha hari urugero ibyaha bigeraho Imana ukwihangana kwayo imbabazi zayo yewe n'uburinzi bwayo ikabikura ku banyabyaha byabindi bivuga ngo birazamuka bikagera mu ijuru bikazamuka bikagera mu ijuru yewe hari naho Imana yabanzaga gukora iperereza ikavuga iti ndamanuka ndebe ko ibyo bari kuharega koko ari by'ukuri ubwo rero muri Hosea gice cya kane umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu Bibiliya irabisubiza neza haranditse ngo nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwa Bisirayeli mwe Uwiteka afitanye imanza na bene igihugu kuko kitari mu kuri cyangwa kugira neza habe no kumenya Imana iyo habuze ukuri iyo habuze ubugira neza iyo habuze kumenya Imana ariko gukomeza amategeko nta kindi gihari keretse kurahira bakica isezerano no kwica no kwiba no gusambana bagira urugomo kandi amaraso agasimbura andi maraso nico kizatera igihugu kurira kandi ugituyemo wese akiheba n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo nuko n'ibisiga byo mu kirere ndetse n'amafi yo mu nyanja azapfa twihutiye ku murongo wa gatandatu haranditse ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye nzibagirwa abana bawe rero icyaha mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri icyaha hari urugero kigeraho haba ari ku muntu haba ari ku mahanga haba ari mu miryango Imana ikananirwa gukomeza kwihangana muri iki gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri page 345 page 435 haratubwira hati Imana ntijya ireka itsinda cyangwa umuntu keretse iyo ari bo bayiretse ntabwo Imana igire ku muntu nta nitsinda Imana igireka atari babanje kuyireka ubwo ni ukuvuga ngo imbabazi z'Imana iyo umuntu azanze igihe kirekire aretse Imana Imana nayo izimukuraho kuko n'ubundi nta musaruro ibimutegerejeho arakoze cyane none hibanga turaryumvise burya imbabazi z'Imana umuntu niwe uziziturahu yarangiza ubwo kandi bitewe azizituraho bitewe n'ibyaha bitewe no kureka amategeko y'Imana nkuko tubyumvise reka ngaruke kuri Sebutege mubaze iki kibazo imbabazi z'Imana twumvise ko hari bizikamye ese uhereye igihe Imana yaremeye isi kugeza ubu ngubu hari ikindi gihe imbabazi zigeze zirangira cyangwa zizarangirira icyarimwe ku iherezo ry'isi havuzwe ijambo birarangiye yego imbabazi z'Imana zigeze kurangira kandi zijya zirangira gusa hari igihe zizarangira noneho hari rusange ku isi mu byabayeho zirangira hari abantu zagiye zirangira aho bagihagaze kandi n'ubu bariho hari abo hari akarere zigeze zirangira bitewe n'ibyaha n'ibicumuro byabo hari igihe isi yose nayo yigeze gucirwaho iteka rero wenda reka mvuge kimwe gusa ku bantu gusa bigeze barangirwaho n'imbabazi z'Imana kuko wenda ari cyo abantu benshi bashobora no gutekereza tumuntu ya umwe gusa ku giti cye yarangirwa hate n'imbabazi z'Imana hari igihe umuntu ajya akabya ibibi akarenza urugero akarenga urukiriro Imana ikamuvana uhimbabazi zayo ndetse kwihangana kwayo kukamurangiraho
iyo akomeje kurwanya imbaraga y'umwuka wera iyo amaze gucecekesha umutima uhana we iyo ijwi ry'Imana atakiryumva imiburo y'Imana ntayiteho ndatanga urugero kuri Sawuli Sawuli ni umwami w'Isirayeli uyu mugabo Imana yamutegetse kujya kurimbura Abamaleki ubundi Abamaleki bwari ubwoko buhagarariye Satani mu isi igihe Imana yavanaga Abisirayeli mu Egiputa Abamaleki bihaye umushinga wo kujya baca inyuma ya y'itsinda ry'Abisirayeli riri kujya Kanani bakagenda batema abanyantege nke abakuze n'abandi barabica bituma ubwo bugome bwo kugambirira kuri ngo bwari umugambi wa Satani ngo bafashe Satani kurimbura ubwoko bw'Imana ku isi Imana igambirira nayo kuzamara Abamaleki ku isi urumva ko Abamaleki bari ba ambasaderi ba Satani ubwo aba ba ambasaderi ba Satani Imana ikoresha umwami w'Abisirayeli ngo ajye kubarimbura agezeyo yamutegetse kutababarira abantu n'amatungo yabo Sawuli wavuyeyo araza azana abantu yewe ari no kuzana azana n'umwami wabo Sawuli akora ibintu bibabaje yanga no kwemera n'umuburo Samuel yamuhaye icyababaje kiri hariya giteye ubwoba nuko Sawuli atababajwe no kubona Imana yababaye ahubwo akababazwa no kubona umuhanuzi arakaye atamuhaye agaciro mu bantu yikubuye ake agiye ku Samuel amusobera message cyangwa ubutumwa bwari buturutse ku Mana ngo uko wanze ijambo ry'Uwiteka nawe yanze kugenza ute kuba ku ngoma ariko uyu murongo reka musome nabyimukeho n'uyu murongo w'igice cya 15 mu 28 urwa mbere rwa Samuel haranditse ngo Samuel aramubwira ati Uwiteka nawe aguciye ku ngoma y'Isirayeli uyu munsi ayihaye umuturanyi wawe ukuta ni igihe yari abirindutse atya amufata umwenda urashishimuka aramubwira ngo uko uyu mwenda uciye niko Imana iguciye wa kabiri ni Yuda Yuda we ibyo biratangaje nubwo nibyuriya nabyo bikabije Yuda ni indumwe imwe mu ndumwe 12 za Yesu Yuda yiganye n'abandi ariko igihe Yesu akora ibitangaza igihe Yesu akiza abarwayi igihe Yesu atanga impano Yuda yajyaga we ikimubamo ari ukwifuza umwanya wa Yesu ari ukusuzugura ari ukugira kugeza ubwo kwikunda n'ibyaha byuzuye mu mutima wa Yuda kugeza ubwo yabonye Yesu ari imari Yesu akaba yigisha wakaba ari gupanga uburyo bwo kumugurisha nawe wibaze Yesu mwiza uzura abapfuye ukiza abarwayi akazura impumyi uw'ibirema n'abakene bose bifuzaga uwifuzwaga n'amahanga Yuda wakajya avuga tuyumugurishije nabo n'amafaranga Yesu imbabazi ze za nyuma yazishyize kuri Yuda mwuzi ibirenge Yuda aho kuzura ubuntu bw'Imana ngo yuzure umutima wa Satani atandukana na Yesu yashoje yiyahuye abagiye kubamba Yesu basanze Yuda yamaze gutara akamara ari hanze kuko na Sawuli yamaze kwangwa n'Imana imbabazi z'Imana zimuvuyeho yagiye gushakira umutima ubapfumu mupfumamo bagiye ko uri umwami w'Isirayeli uje kunshakuta unahamagaye Imana iranga kuko imbabazi z'Imana zari zamuvuyeho yaguye mu maboko y'Abafilisitiya kuko imbabazi z'Imana zari zararangiye kuri hari benshi ariko hari abandi imbabazi z'Imana zirangira iyo bazikinishije kandi bakazi bakinangira uyu ni umuburo ukomeye cyane kurangirwaho n'imbabazi z'Imana ukiriho kandi tubonye ko hari umuntu uba yarabigizemo uruhare agakinisha imbabazi z'Imana agacecekesha umutima uhana ibyaha umuntu akabikabya kugeza ubwo ajya kubikorera naho basengera naho bari urabona yuko ari ikintu gikomeye cyane gikwiriye kutubera umuburo twebwe abagihumeka reka ngaruke ku muvandimwe ndi mu bandi mubaze twumvise uko imbabazi z'Imana zigeze kurangira ku bantu ku giti cyabo yadufasha agafasha n'abantu bakuri iki kiganiro mbese yatubwiye ngo hano uburyo zirangira ku karere runaka ndetse zikaba zanarangira no ku isi muri rusange naduha ipica yabyo murakoze cyane ibyaha byagiye biba byinshi haba ku muntu cyangwa ku karere kuko mugenzi wanjye yabivuze adusobanuriye ingero z'abantu babaze zagiye zishiriraho ndavuga ku turere kandi ndabivuga mu mvugo ihinnye kugira ngo twihute icya mbere nk'akarere kamwe wavuga nka Sodomo na Gomora
wavuga nk'isi yo ku bwa Nowa ndetse wavuga ni Yerusalemu aho hose ibyanditswe birabigaragaza. Uyu murongo ndi busome urabumbira hamwe iby'i Sodomo ni Gomora n'iby'igihe cy'isi yo kwa Nowa. Mu gitabo cya Petero ya kabiri igice cya kabiri ku murongo wa gatanu n'uwa gatandatu haranditse ngo kandi ubwo itababariye isi ya kera ahubwo ikarokora Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abandi barindwi gusa ubwo yatesaga isi y'abatubaha Imana umwuzure kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodomo n'i Gomora iyitwitse ikayigira ivu ikayishyiriraho kuba akabarore k'abazagenda batubaha Imana irokora ruti umukiranutsi wagiriraga agahinda kenshi ingeso z'isoni nke z'abanyabyaha. Aha ho uyu murongo utweretse habiri. Mu gihe cya Nowa isi yakoze ibibi irakabya isuzugura Imana, isuzugura imiburo, isuzugura abantu b'Imana, irabahagika. Imana yavuga ngo nta kindi cyavanaho uyu mwanda keretse kuyirimbuza amazi, irokora umukiranutsi Nowa n'urubyaro. Ubwa kabiri i Sodomo n'i Gomora bari barakabije ibyaha ngo gutaka kw'abaharega kuragenda kugera mu ijuru. Ibyo ngibyo byanditswe mu gitabo cy'Itangiriro, ushobora kubisangamo. Ibyaha birakabya birenga urugero kugeza ubwo Imana yatumye abamarayika abagiye kuharimbura abagizi ba nabi bashaka kubafata ku ngufu, kandi bari bafite ipica y'uko ari abagabo. Bari baje ari abamarayika ariko mu ishusho y'abantu b'abagabo. Abagabo babwira Loti ngo sohora abagabo binjiye muno dusambane nabo. Urumva ko bari bakabije ubugome. Imana ifata umwanzuro wo gutwika iyo midugudu yombi iyitwikishije umuriro. Yerusalemu nayo yahawe imiburo, ihabwa imiburo. Yesu akora umurimo, ariko na mbere ya Yesu bari barabanje kujya bica abahanuzi. Yesu aje akora umurimo wo kubabwiriza ntibumva, arabahendahenda ntibumva, atuma intumwa ze. Yesu amaze gupfa no kuzuka no kujya mu ijuru, intumwa ziracumbura ntibumva, ahubwo Yesu baramwica, intumwa bazikurikizaho. Bigeze mu mwaka wa 70 niho Imana yazirangije burundu, kuri bo irazihagarika, bicirwa mu murwa wabo, bahura n'ibyago bikomeye cyane. Ndetse Yesu yari yarabaririye mu gice cya Luka cya 19 umurongo wa 41 aho yavuze ngo uyu munsi nawe iyaba wamenyaga ibyaguhesha amahoro ariko none bishwa amaso yawe, kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubaka uruzitiro, bazakugota, bazakurinda cyane impande zose, kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe. Uyu ni Yerusalemu, ni Yerusalemu yabwirwaga. Ubwo rero izo ni ingero z'aho uturere tumwe imbabazi zagiye ziturangiriraho, ariko za mbabazi z'Imana ziracyakomeje na n'ubu, ariko zigeze zirangira ku bantu cyangwa ku turere. Urakoze cyane, baduhaye ipica y'uburyo imbabazi zarangiye ku bantu ku giti cyabo. Yuda na Sawuli babitubwiye, akarere nako turakabonye ka Sodoma na Gomora, n'isi yose mu gihe cya Nowa byigeze kubaho. Rero turagira ngo tuve ku by'icyo gihe ahubwo tuze ku byacu. Yenda mbaze umuvandimwe Benoit, mbese mu gihe cyacu ni ibiki biri gukamya imbabazi z'Imana? Tuvuye i Sodomo tukava ku bwa Nowa tukava i Yerusalemu, ahubwo tukaza mu gihe cyacu cya none, muri iyi myaka, muri ibi binyejana, ni ibiki? Kandi nakwifuza ko tuza kubisangira, yenda namwe mukaba mutekereza icyo mwaha ho ipica ku bantu bakurikiye iki kiganiro, ni ibiki kugira ngo n'umuntu nawe yibonemo cyangwa abibone iwabo, ni ibiki muri iki gihe biri gukamya imbabazi z'Imana abantu bakaba batekereza ko nabo zizarangira nk'uko biriya tubibonye nk'ibyitegererezo? Murakoze. Muri iki gihe Yesu yahanuye ko uko byari bimeze mu minsi ya Nowa, uko byari bimeze mu gihe cy'i Sodomo n'i Gomora, ariko bizaba bimeze mbere yo kuza k'umwana w'umuntu. Ni ukuvuga ngo iyi si yacu ihuriweho n'amahano menshi. Nawe fata igihe cya Nowa, ibyaha byaho birakaze. Ufata igihe cy'i Sodomo, ibyaha byaho birakaze. Byose
bije muri iki gihe cyangwa byashize byarakomeje birahari bese birashibutse yego ni nk'ibiti bibiri bishubukiye ahantu hamwe ubwo noneho iki gihe cyacu hari uko ubuhanuzi bwa kibonye kizaba kimeze ku buryo buzaburi gushotora ibyo bita mu gifaransa provoquer gushotora uburakari bw'Imana natanga urugero muri mu gitabo cya Mika igice cyaho cya karindwi hariho ibyaha birebana n'ubugome ubugome rwose no kuba abantu batakigira umuco yewe batakigira n'icyo bita impuhwe za kimuntu ku buryo ariyo bita natural affection urukundo rusanzwe umuntu agirira undi cyane cyane ababugufi muri Mika karindwi umurongo waho nuwa gatandatu haranditse ngo kuko umuhungu akoza sisoni umukobwa agahagurukira nyina umukazana agahagurukira nyirabukwe abanzi b'umuntu nabo mu rugo rwe aha ndatanga urugero ku bintu bifatika twumva ku makuru atari mu gihugu kimwe atari mu karere kamwe atari ku bwoko bumwe atari ku idini rimwe ukumva ngo umugabo yishe umugore umugore we babyaranye basangiye amabanga menshi yo kubaho no gupfa umuntu akica umwana we umwana akica umubyeyi uwakugejeje ku isi uwo Imana yanyuriyemo ngo ubeho nubwo uko yabameze kose ugahangara kumwica kandi bamwe bitwaje n'impamvu zitewe n'irari ngo kugira ngo bazungure imitungo ikindi cyaha gikomeye ariko ubwo kuri ibyo hari ibindi byinshi ku buryo abantu benshi cyane bashobora kutababazwa nuko ababo baburaye ababo barwaye barembye umuntu akihutira kujya kubashyingura atarabaye hafi mu burwayi ibyo ni ibintu bimwe bibabaje Imana cyane ibyaha by'ubugome n'urugomo ikindi ni ikintu kirebana nuko ushobora kubona mu bantu imiterere imeze nk'aho rwose babaye ibindi ushobora kubona atari abantu buntu ahubwo Satani yihanze mu muntu akora ibi byinshi urugero mu gitabo cya Yesaya gatatu umurongo wa gatanu haranditse ngo abantu bazarenganywa umuntu wese azarenganya mugenzi we undi azarenganya umuturanyi we umwana azasuzugura abakuru umutindi azasuzugura abanyacubahiro hari imitwe y'abanyarugomo hari n'abantu umuntu ku giti cye agira urugomo ukumva ngo iriya nzira ntikigendwa ukumva ngo hariya nta muntu wahanyura bwije urugomo rurahari ndetse n'ibindi bikorwa ku manywa y'ihangu kandi ubona bibaye gikwira urundi rugero ni ibintu bigaragara mu twakita agahato na Bibiliya niko ibyita muri Ezekiyeli 22 umurongo wa 29 haranditse ngo abantu bo mu gihugu bagize urugomo bakajya bambura ndetse bakagirira nabo abakene n'indushyi n'uwigendera bakamurenganya muri make kurenganya indushyi ukarya ibyabo warushinzwe kuzigamira mbese ukaba warushinzwe gufasha abantu niba ari impunzi zigenewe miliyoni none uriye 100,000 ubwo uri kumva ko abarabara abarapfa abaricwa na bwaki ni benshi kandi ubwo atari uko wakennye ahubwo ari uguhazira ryawe ibyo ni ibintu birakaza Imana kurenganya indushyi kugira urugomo ndetse no kutita ku bavandimwe bacu dukomeje ikiganiro reka mbaze muvandimwe Sebutege mbese hamwe n'ibyo Benwa atubwiye biri kugenda byigaragaza muri iki gihe kandi akaba ari bimwe mu bituma imbabazi z'Imana zishobora kurangira twagira ngo mwongerereho ibindi abadukurikiye barushaho gusobanukirwa hari ibindi bijya bikamenya imbabazi z'Imana mu myizerere cyane cyane nibi ndavuga bikeya ni byinshi ariko ndavugamo nka bitatu icya mbere ni ukwigiza nkana ukigisha abantu gusenga icyaremwe gusenga igiti gusenga umuntu ukanabishakira n'abayoboke icya kabiri ni ukwigisha wihandagaje ukomeje kw'amategeko y'Imana yavuyeho uri gusenga ingoma y'Imana aho kuyubaka uyisenga icya gatatu kibi cyane ni ugukomeza amaboko y'inkozi z'ibibi abantu bagakora ibyaha bagakora ibibi wowe ukabaha amasomo yo kubahumuriza
utabihanishije ngo ubereke inzira y'Imana. Ibyo tubisoma muri Yeremiya 23 ku murongo wa 14 n'uwa 17, ko ndahavuga make cyane. Aravuga ngo no kubahanuzi b'i Yerusalemu nababonye mu bibi bishishana barasambana bagendera mu binyoma kandi bakomeza amaboko y'inkozi z'ibibi kugira ngo hatagira uva mu byaha bye, bose bambereye nk'i Sodomu n'abahatuye nk'i Gomora. Bumva ko aba bahanuzi n'aba bigisha batumye abaturagaho kwegera Imana bahinduka nk'i Sodomu na Gomora. Mbese bo bafite umurimo wo gutuma isi rushaho gusa neza cyane nande na Gomora. Ibyo kubikora mu izina ry'Imana ni icyaha. Wabihuza na Ezekieli igice cya 22 ku murongo wa 25 n'uwa 26, naho basobanura ngo bishe amategeko, baziruye amategeko yanjye. Mu gitabo cy'intambara ikomeye paji ya 636, hadusobanurira ikindi kibi gikomeye bakora ngo ni ukubuzanya iby'Imana yategetse bakabigenza ute, bakabibuzanye. Noneho ibyo yo yabuzanije bakabyemeza. Urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Ibyo rero ni ugusomborotsa, ni uguprovoka Imana, ni ugutuma imbabazi zayo zirangira. Urakoze cyane. Arakoze. Twerekeza aho turi buze gusoreza. Ndagira ngo mwene Data ndi mu bandi nawe agira ibindi yakongeraho, kuko bigaragara ko ibintu muri iki gihe bikamye imbabazi z'Imana, kwa kwihangana twabonye za mbabazi zayo bikagenda bikamuka ni byinshi. Birumvikana ko mutashobora kubisobanura nonaha, ariko nawe wagira icyo ubivugaho mbere y'uko twerekeza ku kibazo giheruka. Urakoze cyane. Ibyaha byose ni bibi, kandi kuko bagenzi banjye babanje ibyaha nibyo bizikamye. Mbese ni nk'uko urugero umuntu yatanga, ni nk'uko umuntu yashyira amazi mu ngunguru cyangwa mu isafuriya hasi ukahacana, ya mazi yashiramo akabijwe na wa muntu. Imbabazi z'Imana ni nyinshi zingana n'inyanja, ariko ibyaha by'abantu bizatuma zibashiraho iyo ntizizayishyiraho, ariko kuri bo izazirangiza. Mu byaha rero byose Imana yanga, hari icyaha yanga kuruta ibindi. Niko navuga nkoresheje n'imvugo Bibiliya yakoresheje. Haranditswe mu Bakorinto ba mbere igice cya 6 ku murongo wa 18, muzibukire gusambana. Ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko ubusambanyi, ariko usambanya abakoze icyaha cyo mu mubiri we. Umuntu ibyaha akora, niba ari ukwicana uba wishe uwo hirya, niba wibye wibye ibintu biri hanze, ariko ubusambanyi ni ukwinjiza ikizira mu mubiri wawe. Kandi uyu mubiri hepfo Bibiliya iravuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka. Mu by'ukuri hari abantu benshi batabaye ibihararumbu, adashobora kwinjira mu rusengero ari kunywa itabi, ntabe yakwinjiramo ngo afate inzoga ayinyweremo, ariko agafata ibyaha akabyishyira mu mubiri, kandi uwo mubiri ari mu Imana ituye. Niko Bibiliya itubwiye. Agatinya kwanduza urwubatswe n'abantu, urwubatswe n'ibiti n'amabuye cyangwa n'amatafari, urw'Imana rwubatse ari wewe. Noneho icyaha cy'ubusambanyi urabona ko cyamaze guhabwa n'amazina meza, kirakabije, abantu babyita ngo ni urukundo, kandi mu by'ukuri ari ukwiyonona. Kandi si no kwiyonona gusa, ntaharanditse muri Hoseya 4:11, ubusambanyi na vino y'umuce na vino yihira byica umutima. Ubusambanyi ntabwo bufite ingaruka zo gutwara inda zitateganijwe gusa, indwara zandurira mu busambanyi ntabwo ari izo ngaruka gusa, ahubwo n'umutima urapfa, ubwenge bugapfa. Ni nayo mpamvu mubona kubera irari rirenze urugero, umuntu arareba umukobwa utangiye kuba agakumi ngo yaramurarikiye, umva iryo rari nawe. Umuntu afite imyaka 40-50 ngo yafashe agakobwa ngo k'imyaka 5-3, urumva ibyo ngibyo birahari, ukumva ngo amakuru agenda avugwa, ukumva ngo umugore ngo yashyingiranwe n'umuhungu we, hari n'abatwara inda z'ababo, urasanga ko ari icyaha kirenze urugero. Ku buryo i Sodomu n'i Gomora icyaha cyabayeho kigatuma imbabazi z'Imana zibakamaho ni icyo gushyingiranwa kw'abahuje ibitsina. Ariko ubu birenze iby'i Sodomu n'i Gomora, kuko i Sodomu n'i Gomora nta dini ryabihiriye.
nta dini ryabihaye umugisha ariko urabona hari amadini ahangara agakora icyaha kirenze ibindi byaha cyo guha umugisha abashyingiranwa bahuje ibitsina kandi icyo cyari cyo cyatumye Sodoma irimbuka bafite bibiliya pasitori akirandagaza ati rwose njyewe ndabasezeranya muzabane ibyo byaha rero hamwe nibindi ariko icyaha cy'ubusambanyi ni icyorezo nakaga gakomeye kugeza ubwo ubona babikora bagakina n'ikinamico zabyo abandi bakiyambika ubusa abandi bakabikora mu rwego rwo kugira ngo babipiburiye babisakaze bose babikwirakwize byarangiza bikajya ku mbuga nkoranyambaga bikajya kuri za social media ari ukugira ngo abantu bakunde icyo cyaha kibone abakiriya niba cyarakamije imbabazi z'Imana ku bisodomu icyo bakoze gusa ari ugusambana bahuje ibitsina buno bakaba babihiriye babasezeranye bakageza ubwo babyamamaza ku ikoranabuhanga nk'iri ngiri urabona ko imbabazi z'Imana abantu bari kuzikama arakoze none ko bigaragara ko reka yenda iki nze kukibaza umuvandimwe Benoit ko bigaragara ko imbabazi z'Imana ibizikamya bibaye byinshi mu by'ukuri ari ibyamadini n'amatorero aho umugisha ibyaha by'Isodomo abantu barashyingiranwa n'inyamaswa ubugome bubaye bwinshi muri ya mibanire gufata uduhinja kwigisha kw'amategeko y'Imana yavuyeho bibaye byinshi Imana ni iki iteganiriza abaturage batuye ku isi kugira ngo ze kuzashira ngo barimbuke bibatunguye ntigi kiteganiriza abatuyise ye murakoze ikimana yateganyije no muburo unyuriye mu nzira eshatu yego kuko muri Amosi 3:7 haranditse ngo nukuru witeka imana ntizagira ikikora itabanje guhishurira abagaragu bayo babahanuzi ibihishwe byayo mu nzira eshatu imana ikoresha inzira ya mbere nuko hereza intumwa zayo zikajya kuburira abantu zibwirije ijambo ry'ukuri iyo ni inzira ya mbere niyo mpamvu ari ikoranabuhanga ari inyandiko ari mu mibanda hataba network mu nzira nyinshi mu bitaro mu bazima ubutumwa bwiza bugomba kuhagera inzira ya kabiri ni ugutanga imigisha uburinzi imbabazi mbese ibitangaza Imana ikorera umuntu muri ya mahano mu bibera ku isi Imana igenda igirira abantu neza ku buryo umuntu nawe buri wese utwumva afite ikimenyetso gifatika ndagifite uragifite aragifite Imana yadukoreye icya gatatu Imana ikoresha kugira ngo ikangure abantu ni ibimenyetso bibera ku isi aho ibintu bishobora kuba bidasanzwe ku isi bigendereye gukangura abantu ibyo tubisoma mu gitabo cyitwa ibyaduka byo mu isi imperuka page 32 ngo mbega ukuntu hakomeje kumvikana inkuru z'imitingito y'isi iz'inkubi y'imiyaga ikomeye ndetse n'ibyononwa n'umuriro n'imyuzure bigahitana ubuzima bw'abantu benshi n'ubutunzi hepfo ni ibikoresho byayo byo gukangura imitima nama y'abagabo n'abagore ngo bamenye akaga kabugarije rero iyo nzira Imana ikoresha ni ibimenyetso intumwa zayo n'imigisha itanga ni ukugira ngo itegurize abantu imbabazi ze kuzabarangiriraho murakoze murakoze cyane rero twerekeza ku musozo nk'uko twabibabwiye reka twerekeze ku kibazo ntekereza ko gikomeye aricyo suko kitabonerwa igisubizo ahubwo kigize ikiganiro cyacu ikibazo cy'ingenzi ni ukwibaza ngo mbese za mbabazi z'Imana twabonye ziruta inyanja kwa kwihangana kwayo kwinshi zambuwe n'ubugira neza imbabazi z'Imana kibaze ndi mu bandi zizarangira zite mu buhe buryo kandi n'ibiki icyo cyo yenda uraza kugifatanya na bagenzi bawe n'ibiki bizagaragaza ko zarangiye bizigaragaza bite kugira ngo abantu imbabazi zirangiye bizagenda bite ariko zizashira mu buhe buryo murakoze cyane imbabazi z'Imana zizashira mu buryo buteye ubwoba kuko umuntu wigeze agira imbabazi nyinshi iyo zishize aba ari ikibazo no mu babyeyi bibaho udakunda kugira urukoni wakubita abana buri kanya iyo agiye kuba kubita rigaba bakubita nabi Imana rero nayo ifite kwihangana kwinshi ifite imbabazi nyinshi ariko nizishira isi zabigushije ishyano
zizashira zite nicyo kibazo uhereyeho mu byukuri zizashira mu buryo navuga bune icyambere nuko Yesu azarekeraho icyambere nuko Yesu azarekeraho guhuza umunyabyaha n'Imana buriya agahenge dufite nubwo turi abanyabyaha ariko dufite ibyiringiro kwiyo tubyihanye tukabisabira imbabazi Yesu adusabira akoresheje amaraso ye tukababarirwa ni nacyo kintu gifite agaciro kuruta ibindi byose hano mu isi kubabarirwa n'Imana imbere y'izina rya bakandikwa ngo ndakubabarira Yesu imbabazi nizirangira azahaguruka avuge ngo birarangiye uwera akomeze yere uwambi yakomeze yahana ari nta kandi kayira umuntu yakora pasitori utamunyuriraho utanyurira kumubwiriza butumwa utasoma ibitabo n'ibyo utunze byose utabitanga icyo ni icyambere icya kabiri imbabazi z'Imana zizashira umwuka w'Imana rekera gukabaka mu mutima buriya abantu bose bakora ibibi bagira imitima ibibutse ariko ari umwuka we wikabaka bivuga ati iki kintu ni kibi icyo gihe rero bizarekera ako gatima kazaba gacitse umuntu akora ibibi yumva ari byakwiriye gukora icya gatatu ni imigisha y'Imana izahagarara kugera ku bantu inyuriye mu byaremwe byose ibyo tujya tubisoma mu gitabo cy'ibyagije 16 ariho hazagaragara ibyo dusoma ngo ni ibyago birindwi aya maraso atemba mu mitsi y'umuntu umuntu akagira ubuzima ntabore ntagira izindi ngorane amazi tunywa akatugirira umumaro ayo maraso narekeraho gutembera neza mu mubiri abantu bazafatwa n'ibisebe ngo bibi binuka amazi azahinduka amaraso izuba rizokesha abantu ucyokere cyaryo ibyaremwe Imana inyurizamo imigisha yayo ngo itugezeho izayihagarika ubwo kizaba ari ikibazo ikindi cya kane navuga nkuko nabivuze ko ari bine nuko ibwirizwa cyangwa se kubwirizwa ku ijambo ry'Imana ryarindi ry'ukuri rikiza abantu rikaba batura mu bubata bw'icyaha n'ububata bw'idini n'ububata bw'amoko n'ububata bw'ubupagani iryo jambo rizahagarikwa niho hazasohora ijambo ryanditswe muri Amosi igice cya 8:11 havuga ngo dore hazatera inzara mu gihugu rizaba ari inzara ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi ahubwo azaba ariyo gushaka ijambo ry'Uwiteka uwo munsi abasore beza n'inkumi nziza bazicwa n'inyota bari kurishaka kandi Satani ukuntu ari umugome buno atera abantu kudamarara bakarisuzugura igihe rivugwa nk'uko abantu bakabona ari abantu babuze icyo bakora ariko icyo gihe bazajya kurishaka bitewe n'uko rizaba ritakibwirizwa mu buzima rero bw'abantu ndabizi zagenda bite zirangiye mu buzima bw'abantu uko bizagenda ibyanditswe byera bibivugaho mu gitabo cy'ibyo ku ngoma urwa kabiri gice 15 hari urugero rwihuse rw'igihe zigeze Imana yigeze zigabanya gusa itazimaze ahubwo yivumburira bisere bakoze ibyaha ikupaga kamba ngo n'amashanyarazi ajya agendaga ariko ari bugaruke mu kanya muraza wenda uyu murongo umuhundire musome mu rwa kabiri 15 murebe uko byagenze ni nayo pica y'ukuntu bizaba bimeze zishize burundu haranditse 15 umurongo wa gatatu kandi hari ubwo abisirayeli bamaze igihe kirekire badafite imana nyakuri cyangwa umutambyi wigisha badafite n'amategeko ariko ibyago bibagezeho bahindukirira Uwiteka ibyo byago byabagezeho rero aribyo bizagera ku bantu imbabazi noneho zirangiye burundu ni murongo wa gatanu kandi muri icyo gihe abasohokaga n'abinjiraga nta mahoro bari bafite kuko imana itahari amahoro ntayahaba ahubwo abaturage bo mu bihugu bose bagiraga imidugararo myinshi bakavungagurana ubwoko bukarwanya ubundi n'umudugudu ukarwanya undi kuko Imana yabihebeshaga ibateza ibyago byose ubwo rero ubu niko byari bimeze ibyanditswe bitubwira nko mu gitabo cy'intambara ikomeye page 666 havuga ko imbabazi nizirangira isi zagera mu kaga karenza ko ku bwa Nowa karenza ko Sodomo ni Gomora kanarenze akaba Yerusalemu ibyago bizaba bikomeye kuko abantu bazafungagurana nawumva nta rutangira nta mwuka w'Imana nta kwihanishwa nta kubwirizwa byose bizaba byavuyeho urumva ko bizaba ari bibi bizaba ari ishyano rikomeye cyane reka twihuse dusabe mwene data Benoit nawe waduhe ipica ipica imbabazi zirangiye ipica y'igisi uko ibintu bizaba bimeze yenda tubwira uruhande rumwe ubwo watubwira
na urundi ruhande kugira ngo abadukurikiye dukomeze kunguka. Murakoze uruhande rwira ikintu kirangira ry'imbabazi ni ikintu gikomeye cyane umuntu wese uzubwenge yacyumvise agomba gukanguka. Aho nderekeza ni mu myizere. Hazaba ikintu cyitwa gukingwa kurugi. Mu byahishuwe 21, umurongo wa 11 haranditse ngo ukiranirwa agumye akiranirwe, uwera agumye yezwe, uwanduye umutima agumye yandure, uwo ukiranuka agumye akiranuka. Umuntu wese no guhagarara hageze azaguma ukwari. Yego. Utarisengeye bizabirangiye. Utarize ijambo ry'Imana bizabirangiye. Utaraguranye ingeso mbize ngo yakire nziza ziva mu ijuru azagumuka. Ubwo nico kivuzwa aho ngaho. Icyo ni icya mbere kintu gikomeye cyane nuko nta muntu uzifuza guhinduka ngo ahinduke. Ikindi nabwira abaduteze amatwi kuko Satani nawe yiga Bibiliya azamenya ngo birarangiye azarekura abantu. Niyo mpamvu muri Amosi 8:12 havuga ngo abasore beza, inkumi nziza bazava hirya no hino bakubite hirya no hino bashaka ijambo ry'Imana be kuribona. Ubwo rero icyo ni ikindi. Muri uko kuribura rero abantu bazasubiranamo n'abayobozi b'amadini yabo. Ubwo nibwo hazasohora amahano yiswe ufurate, gukamakuruzi ufurate, aho abantu bazasubiranamo n'ababwiriza bababwirije ibinyoma, ababwira ati naguhaga amaturo, wavugaga ko nsengera ukanyizeza ijuru, ukambwira ko Yesu ankunda, none dore ibimbayeho. Ubwo muri make hazabaho akangaratete mu myizerere, mu gusubiranamo, abantu babwira abandi bati ni wombujije agakiza, wambujije kwihana, inshuti n'abavandimwe bazabarira cyane bati mbuza agakiza. Muri make imbabazi nizirangira ku isi umuntu wese azaba yifuza agakiza. Ni ibibazo bizaba bikomeye cyane ubwo ibyago bibamanukiraho. Reka dusabe Septege nawe agira indi pica yatwereka, cyane cyane muri icyo kintu twabonye ko ari ikintu gikomeye z'abakizi isi yose, abantu bo mu nzego zose, imyizerere yose, habayeho icyo kintu cyo kurangira kw'imbabazi z'Imana. Nawe yaduha ipica ntoya mbere y'uko tujya ku musozo. Murakoze cyane. Muri rirangira ry'imbabazi hari ikindi kintu kibi cyane kizabaho. Ni ibyerekeranye n'uburyo imbabazi z'Imana ziri kurangira n'imigisha Imana ihabanje zahagara. Buriya umwana w'umuntu nubwo umubona ashishe ari mwiza ameze ate, ariko atunzwe n'ibiva mu butaka, atunzwe n'ibyo acuruza. No kuba mu nzu nziza ni amatafari y'Imana, ni ibitaka by'Imana. Nta kintu na kimwe Imana yaremye nacyo kizongera kugirira umuntu neza. Ubutaka buzamuye mu mweru, izuba rizava rive nk'aho ryatumwe kumutwika, amazi azazamuka arenga inyanja, ibishitsi bizaba maze imisozi yihindurize, imvura izagwa ireke kugwa ari imvura isanzwe, nitagwa ari amabuye ngo imwice, igwa ari imyuzu uri muhitane. Ibyaremwe byari bishinzwe kumuhesha imigisha bizahinduka ikibazo. Imishinga yose yo ku isi izahagarara, ntabwo bizagera ku buzima bw'umuntu gusa, ahubwo n'imishinga isanzwe izahagarara. Umuhanuzi w'Imana Yoweli yarabyeretswe, abona iyo si arayitinya cyane. Cyambere wenda ntaragera kuri Yoweli, reka bariho mitsoreza mbanjirije ku kintu kimwe cyabayeho mu gihe cya Nowa. Burya ibintu nibyo bijya bitera umuntu ishema ryo kwirara, akihagararaho akumva ko akomeye. Imana rero ijibanza kwica ibyo bigirwa mana, nkuko tubisoma mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Inkuba zakubise ibigirwa mana n'imitungo n'imigisha y'abigeye cya Nowa mbere yuko abantu ubwabo barangiye, bibanza kubapfira mu maso kugira ngo nabo ubwabo babone ko buryo ibyo bari bahagazeho ntakigenda. Niko bigiye, niko rero nirangira ry'imbabazi rigiye kuba muri iyi minsi. Mvuko Yoweli yavuze tunaharangiriza ku murongo wa 10 w'igice cya mbere. Imirima yononwe, igihugu kirirabuye kuko imyaka yangijwe na vino y'umuhama yakame, kandi amavuta yerayo yabuze. Ni mu mwagwe mwa bahinzi mwe, namwe abahinga inzabibu ni mu boroge muri ringano na sayiri, kuko imyaka yo mu murima irumbye, uruzabibu rwumye, kandi umutini warabye, umukomamanga n'imikindo nayo n'ibiti by'amapera
ndetse n'ibiti byose byo mu mirima byumye kandi umunezero ushize mu bantu. Ukomeje ku murongo wa 15 tubonye ishyano kuko umunsi witeye kuri hafi. Ukomeje ukagera hepfo agezo abavuga ngo imbuto zumiye mu mayogi, murongo wa 17 imbuto zumiye mu mayogi, ibigega biri mu busa, ibigonyi byarasenyutse kuko imyaka yumye. Yemwe nimwumva uko amatungo aboroga, amashyo y'inka yananiwe kuko yabuze ubwatsi, imitama imikumbi y'intama yanyukiwe. Rero mu by'ukuri urumva ko nta kizaba gisigaye gicira umwana w'umunda akarugutega. Reka muri uyu musozo w'iki kiganiro kuko twagikurikiranye mu by'ukuri kirimo ibintu by'ingenzi, kirimo ibintu bikomeye, kirimo ibintu biteye ubwoba bishingiweho n'agakiza ka mwene muntu. Mu musozo rero twagira ngo dusabe buri wese muri mwebwe ko yagira ubutumwa n'icyo yabwira abaduteze amatwi n'abazadutega amatwi, icyo bakora ubutumwa umuntu yakwitaho muri iki gihe, kuko twabonye ko imbabazi koko z'Imana ni nyinshi ariko ibizikamya nabyo ni byinshi, kandi Imana itibeshya yavuze ko zizarangira. Ubwo umunsi n'itariki tutazi zizarangira. Ni ubuhe butumwa mwaha abantu duhere kuri ndi mu bandi? Murakoze cyane. Mu by'ukuri ubutumwa nge numva naha abantu badukurikiye bwanditswe mu gitabo cy'umubwiriza mu gice cya 12 murongo wa 13 haranditse ngo iyi niyo ntunduro y'ijambo, byose byarumviswe, wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Kuko Imana izaza mu murimo wose mu manza n'igihishwe cyose ari cyiza cyangwa ikibi. Mu by'ukuri urebye uko isi imeze, dufite imirimo myinshi, abacuruza nibacuruze, abahinga nibahinge, n'abiga amashuri nibayige, abategeka nibadutegeke, natwe abaturage nidukora ibyo dukora ariko tuzi ko atari aho bizarangirira. Hari iherezo rihari, izi mbabazi z'Imana twigaraguramo mureke twe kuzaheruka tuzikamya, ahubwo zizaducungure. Ibyo dukora byose tubikora ariko tuzi yuko imbabazi zizashira. Noneho ze kuzadushiriraho, ahubwo zizashira nizinarangira zishiriye kubanze kumvira ariko abakurikiranye kino kiganiro n'abandi tuzabigezaho dukurikije inyungu twabivanyemo tuzabitwarakirijwe muri izo mbabazi. Murakoze. Murakoze cyane. Reka dusome umuvandi mwese gutege nawe ubutumwa waha abantu gunga kubwamwe data ndi mu bandi, ni ubuhe, ni iki cyakorwa, ni ubuhe butumwa waha abantu? Njyewe ndagira ngo ngane ku isi ya Gikristo mvugane gatoya n'abasenga Imana. Mu byerekeranye n'imisengere, abantu benshi babihinduye nk'ibintu bitagize icyo bimaze, cyangwa se bakumva ko Imana uvuga izina ryayo nta kibazo zamujyana mu ijuru. Ariko mu gakari rwa Timoteyo ibice 19 haranditse ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze, kandi rwanditswe aya amagambo ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Umuntu wese akwiriye kugenzura aho yubatse mu kwizera, arekeraho gukomeza kwishingikiriza kuri pastor kuko muzagerana mu rubanza. Muzagerana irangira ry'imbabazi rizabageranaho mwembi. Nta kidini, nta myaka amaze mu idini, nta gihe nasengeye, nta biterane naremesheje, buri wese ubwe ruri imbere. Nta mwana uzakizwa n'ababyeyi, reka nta cy'umubyeyi, nta cy'umwana, nta cy'umuryango, nta kugendera mu kigare, nta kuvuga ngo twabigiyemo turi benshi wabona Imana itubabariye. Oya, ni izina ry'umuntu ku giti cye. Abaheburayo igice cya 4 niryo ndangirisha, murongo wa 13 nta cyaremwe kitagaragara imbere yayo, ahubwo byose bitwikiriwe nk'ibyambaye ubusa mu maso y'izatubaza ibyo twakoze. Tuzabibazwa rero, icyo ukora, uko usenga, uko urya, uko wambara, uko uryama, uko ubyuka, uzabibazwa. Imana iduhe kubaka heza. Nibyo mbasabira mwese abaduteze amatwi. Amen. Ngaho dusoza, umuvandimwe Benoit, birumvikana nawe ufite ubutumwa waha abaduteze amatwi n'abazakomeza gukurikirana iki kiganiro kijyanye n'irangira ry'imbabazi z'Imana, niye message, ni ubuhe butumwa waha abadukurikiye? Murakoze. Ndabwira abantu bose batwumva muri uyu mwanya n'abandi bazabikurikirana ko
ikintu kuriye gushyira imbere ya byose no kwitegura burya ikintu niyo cyaba gikomeye ariko kije waracyiteguye uhangana nacyo no kuvuga ngo notungurwa bizabigukomeranya ukwiye kwiga bibiliya ukwiye gusenga ukwiye kugira ubukristo bushingiye kuri Yesu wenyine budashingiye ku bandi kandi umushinga wawe wa mbere uruta guhinga korora kwiga n'ibindi wabukora ukawugira gushaka agakiza bityo ukazaba hiteka muri wa munsi kuko abantu bazaba ari mu gitabo cy'ubugingo bo bazarokoka noneho uburyo wakijyamo ndagira ngo ndarikire umuntu wese kwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo kuko muri Daniyeli 12 murongo wa mbere havuga ko hazaza igihe cy'umubabaro utarigeze kubaho ariko hakazarokoka gusa abari muri ico gitabo cy'ubugingo Yesaya 55 umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 7 ubwo nawe uraragirikirwa kurara wiyandikishije aka kanya utwumva haranira kumenya niba uri mu gitabo cy'ubugingo haranditse ngo nimushaka uwiteka bigishoboka ko abonwa nimumwambaza akiri bugufi umunyabyaha nareka ingeso ze ukiranirwa areka ibyo yibwira agarukira uwiteka na baramugirira ibambe agarukira imana yacu kuko izambabarira rwose pe ubu mbere yuko isoko ry'imbabazi riremura imana iri kubunza imbabazi zayo ku bantu baba bararemye isoko bwije abahamagara bari benshi imodoka ya nyuma abahamagara bari benshi yewe iyo bugiye kugoroba nk'abagiye mu ndege iyo hageze ku minota ya nyuma wumva batangaje hirya no hino ngo runaka passenger nimero runaka ngo arakenewe naze indege iramusize noneho urugi rw'imbazi rutarakingwa mugabo mugore musore mukobwa ihane Yesu akubabarire uzabona ubugingo buhoraho niyo nama iruta izindi yafasha umuntu kwitegura akiteguza n'abandi murakoze cyane reka dushimire Imana yatuyoboye muri iki kiganiro dushimire n'abagaragu bayo yakoresheje kugira ngo batwereke imbabazi z'Imana kwihangana kwayo urukundo rwayo ubugira neza bwayo uburyo ari bigari baduhe n'imiburo yo kutwereka ibikamya imbabazi z'Imana n'ibyazikamije n'abatubereye akabarore baduhaye n'ubutumwa by'uko twakwifata tukitegura ndetse baduhaye n'ishusho y'uko isi muri rusange zaba imeze mu byaremwe mu mibereho y'abantu uko isi zaba imeze imbabazi zirangiye ibi tubivanemo imyiteguro kandi kuba duteze amatwi bakomeza no kudutega amatwi bakurikira ibi biganiro reka tubararikire kujya mubikurikirana muri benshi mukabiha akanya mukabitegera amatwi dore ko bikungahaye bitwereka ibijyanye n'ubuzima bikatwereka ibijyanye n'imiryango ubuhanuzi buri gusohora ubugorozi bw'amahame yagiye agorekwa wabivanamo ibintu byagufasha mu by'umwuka mu by'umubiri no mu by'imibanire Imana ikomeze kubaha imyumvire myiza kandi nakagaruka tuzakomeza tubagezeho Imana ibahe umugisha reka mu musozo dusabe mwene data ndi mubandi adushyire mu biganza by'Imana mu masengesho Imana ibahe umugisha dusenge Data wera dukunda uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaje cyane kuko watugiriye imbabazi nyinshi nkuko tumaze kuziyumva muri kino kiganiro n'ubu ngubu nizo kidufitiye niyo mpamvu duhendahenda utugeza imiburo nk'iyi izina ryo rihimbaje tugusabye imbabazi kuko twagucumuyeho tugakora ibyangwa mu maso yawe kandi dusabiye n'abakurikirana kino kiganiro bose n'abazagikurikirana dusabiye abari mu isi bitewe n'ibyaha n'ibyago bituriho twese ngo bidukize mwami wacu numva ko tuzakirizwa mu bwami bwawe ijambo ryawe ukomeze uriho umwanya mu mitima y'abantu benshi bakizwe kandi ibyo ushaka byose abari byo tugirirwa tubisabye mu izina rya Yesu amen akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose uwe muri mitima yari yarabye ugakize imibiri ya munze n'ingwara
kubutunga bw'ubugorozi nivugururaga je bukenewe gose nivugururiyo rigeze mu mutima nigijyahaja ribyibasi y'umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.